Jya umuceri uzahore wahaze. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Mwaramutse, mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Uraje ni ibikarito. Ko ndaje amasimba ku ngendo limited kohereza umuzigo wanje hanze muri Amerika. Nyabuna. Ni ukuri kose Iyo kabisa. iyo ugenda se mbere y'umuzigo, umuzigo ukagusanga. Ni Ubu ukuri. usanzwe uranditse wa mukobwa wanje yaguze visa, yari afite uko niko none Ariko ariko wagereka gusubira inyuma. Ingendo limited yohereza umuzigo ishiraga ikora kigatungana pe. Hanyuma ikindi kintu ikora ni ukuvuga ngo visa urandika ako kanya, ni nko kubirandura aca ku mavuta, ako kanya ikama isohoka. Nyabuna. Ikindi kintu ikora wari ukizi se, itanga na tike y'indege ukaba ugenda iyo ukeneye. Niho wari werekeje. Nuko niho ngiye. Hoshi tugenda Ingendo limited. nagutwazaga dore Ni ukuri uri kose. Ingendo limited, ingendo. Tukabona ibindi bitari ibishimbo. Ndava aho ngaho se nagakuraho inzuzi. Ibyo byose urabijya kuma satani. Ikindi akwarura hose. Nitegereje ko mwarura mukansigira mu isahani. Wewe iyo ndambi irimo kubwira. Noneho drinking chocolate Senegal. Ma ndi igitambame byakunze. Ibishimbo babigukaza bigendana n'ibindi. Wowe dore nkwereke. Ariko ntibihumura muri kamera. Kura umfatire aya masahani, wowe ntuza wumva. Wayifatiye se ndugutanga amaboko. Kandi nagararangiye niki dore. Ntiwadusize twenyine, twabonye ukuboko kwawe, tubona imbabazi zawe zidashira. Ariko serije ibintu wihaye byo gukamera uzogwa. Dore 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 tureke agakamera. Ese ko wawundeba k'imbwa yahaze buriya ko babigwaye ngo wangacwe kininiki, ariko wa mwana we sinzamenye icyaguteye. Kawe twahinze tukagusiga uduha tukubwiye ngo uvome amajerekani abiri, amakuta abiri y'amazi. Dore mu nzu yaza avuga akunika umutwe, amazi yaje akujya ukagira ngo yiriwe ku kivi. Dore wangatwe azagira ngo wenda nta wundi rampambihingira ni wowe ijya kandi urya igitoki. Ahangaha ga amazi agahwera, nzavuga agahwera. Noneho umuceri ga nyoko nawe nyoko nawe ari mu kugenda mu murima akaja gusarura umuceri, akagenda awutaga gusa. Bikwiye kakagira amacuga nk'aya nyina. Harura urugege ruje guhena, dore ko wagira menshi asoni utazakubwira icyo avuze ugire amatwi mabi. Ndakira ndakira dore urazize se, urahaguruka urahaguruka. Niko Diane timukaza muheri uzana icyayi hano, timukaza zanira n'umunyu, timukaza muheri iyo ngiyo mu uri he avuga kandi mwitira uhereye kuri mayonnaise. Iyi ni ikawa nduka zururu amaze nkishwa nuko wikorosa wagwaye inkoro idashira. Amaze nawe kagahwera. Nyoko nawe ari mu gusarura umuceri nayo kandi ari nico gihingwa mfite kiri mu kunshimisha cyane. Fundisha ibyo bishimbo mutabijya. Ariko kubyara nabi kuraha. Anashiraho bamutemere. Ariko noneho amajeri we. Niko uyu musaza wanyu mwamugize gute? Eh? Diane. Ko nzavuga mugahwera. Karameda. Karameda. Uko mwohombesha musaza wanyu mwe ntimwogira ubwenge. Sanirirwa mvuga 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 mvuga. Pfuka bisa n'abantu. Angatwa. Tundebe. Ibishimbo ganje nabiruye ntuzi aho biza biva. Nyoko nawe ari mu kugenda yikurura. Muza nani cyayi? Iraje. Genda bwiseta. Amaguru. Anga tuje guhenda. Urarara. Nto. Amaze umuntu ya. Kwica. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Uhindukize iyo ntebe urebe iriya. Ko mpaye mbona wabizi ibyuya uherutse koga ryari? Ariko umwana. Uriya mwana nabonye mwariko mugenda mujejeta nawe umukobwa nini. Nge kuvuga ngo ni nyina. Mbese mukomeze. Nge kuvuga ngo ni nyoko. Muganire mani. Nyegamo. Komeza uriya mwana. Muva mukingugoroge muva dore uko basa. Kinga va. Ushoreke. Diane. Uriya mwana wavuga ujejetana nawe ninde? Ese unje narahungiwe. Kubyara nabi kuraha. Niyihe mpamvu nza nkubaza icyo nkubajije ugahuye kandi ugiye aha mu mihana uzugenda wabaye nk'agasete. Wampamje. Hari aho mpanshinga izi sanduku nimbona ikweneye uragenda. Ewe! Kuragira ngo uraraye ninyibona ikweneye wowe hari iy'umweru ariko narababwiye ngo ngura umucafu. Nimbona ikweneye itari umweru urarara umwe. Narayibonye y'umweru ndayitegereza mbona yo kwenera ariko wowe narayibonye y'umweru mbona ikweneye ariko ndavuga nti munshakire indi y'irindi bara kuko uri umucafu. Kandi ubukubaganyi bwa wowe no mu kuzimu zo kubagana. Kurya iyo tuzokuzika mu mbaho. Uyu muceri uzahore wahaza. Ukundi woza uhinga nk'abandi bantu. Urimo wokunda nk'isanduka wisanzuyemo cyangwa ikubyizi. Ukeneye don't touch. Nkeneye don't touch. Eh? Ukeneye don't touch. Eh? We nakubwiye ngo tuzokuzinga mu mashuka dukaburira. Ya nyoko se? Si umugore wawe. Aho. Wamukoze ingahe wabusaba. Muzane ico cyayi mukuru goshereka aho ngaho. Kwino, tambuka. Tambuka hajya. Rwose musaza wawe nawe yabaye ibamba ryo kwangatwa. Ugende ntiwabonye undi mwana ko yateguye igitaramo, ugende ubyine gisirimba. Ariko ibintu byo kubyina kwa kundi muri mu kwikaraga, sindi mu kumenya uko we wewe wewe. Mwakizanye musaza wawe byagenze gute ko yahwereye aha yamera nk'ibishimbo byabuze byaburiwe apeti? Kuri ibi bishyimbo nibyo bigira isoni bya mbere. Uzi ubifu icyo cyayi, inabi ya Satani kuzuyemo izakuvamo buke buke, kuko uruhara rukwica rwo ntiruzaba, ruzabanza rugukandagire, ruzagupyondapyonda. Uragira ngo ntuzapfa se? Umwana arabwira ingawaje nakuwa na furaha ya kuenda kwa Baba mbinguni. Enda nterekeraho akira. Nabi ya Satani, umwana wuzuye inabi. Turimo kubona iyo abandi barimo kuja gutaramira, noneho narumiwe. Turimo kuhabona. Iyi ni iyacu. Ni ko mwakagondamishije Diane, ariko murimo guharibisha ikiyiko nabuze ejo. Dia, Diane, maze bagabo ikiyiko nabuze ejo bundi. Reka dore ngo ndirengane. Ndacashize mu byo ngiye gushiramo. Abana bari mu guharibisha nka Satani. Ni ukuri Mana we, Uwiteka ni umunyambabazi, aturindisha ubuntu bwe n'imbabazi. Nastasia amazi gawe akagenda ico cumbuzi ugira ngo none bakimuzikiyemo. Kurambwira ngo nsoze, ndasoza. Uzi uko natangiye, nta kiyiko co kurenza.